buje na none inshuti bakunzi baho kuri Sot TV mwebwe mudukurikirana umunsi ku wundi amahoro y'Imana nabane namwe tugarutse kugira ngo twongere tuganire dusome agatabo k'umugenzi nk'uko twagatangiye tugeze umutwe wa gatandatu hatubwira iby'irembo. Twabonye yuko Kristo yari arimo agenda akamwisaba agahinda gasaze, aragenda ahura n'umubwirizabutumwa amuyobora inzira igana ku irembo. Ageze ku irembo ahura n'abantu bashaka kumuyobya inzira, ariko umubwirizabutumwa aje akongera kumusanga aho yabereye, aramubwira ngo inzira banyuzemo ntabwo ariyo, yongera kumuyobora inzira igana ku irembo. Reka rero dusome igice gikurikiyeho cya gatandatu kitubwira ngo ku irembo. Ngo Umukristo agenda yihuta ntiyagira uwo bavugana mu nzira, kandi umubajije ijambo ntamusubize, ahubwo agenda nk'uca ahabuzanywa. Ntiyabasha kwibwira ko avuye mu kaga ataragera mu nzira yeretse akumvira inama ataragera mu nzira yaretse akumvira inama ya bwenge bw'isi. Hashize umwanya agera ku irembo, hejuru y'iryo rembo handitswe ngo mukomange murakingurirwa, Matayo 7:7. Akomanga ubwa mbere n'ubwa kabiri, arakomeza agira kenshi kandi aririmbisha ati ab'imbere ndabasaba mwemere ko ninjira, nubwo nyir'inzu mwiza nzi ko namugomeye simbikwiriye na hato, ariko ankinguriye sinzasiba iteka ryose kuririmba ishimwe rye. Nyuma ku rugi rw'irembo haza umuntu witwaga Rukundo, aramubaza ati urinde? Uturutse he? Urashaka iki? Mukristo ati ndi umunyabyaha ubabajwe n'ibyaha byinshi bindemereye, nturutse mu mudugudu wa Rimbukiro, ndajya ku musozi Siyoni kugira ngo nkizwe umujinya wenda gutera. None ndashaka kumenya yuko wemeye kunkingurira, kuko nabwiwe yuko inzira ijyayo ica muri iri rembo. Rukundo ati ndabyemeye rwose. Avuze atyo aramukingurira, maze Mukristo akinjira wa wundi amukururira kumwinjiza vuba. Mukristo aramubaza ati inkuru y'iki? Undi ati hafi y'iri rembo hari igihome gikomeye Bezeburi, Matayo 12:24. Niwe mutware wacyo. Uwo n'abo babana barasa begereye irembo kugira ngo bapfe bataninjira. Mukristo aramusubiza ati nubwo ibyo binteye ubwoba ndanezerewe. Amaze kwinjira umukumirizi aramubaza ati ninde wakuyoboye iyi nzira? Mukristo aramusubiza ati umubwirizabutumwa niwe wantegetse kuza aha ngo nkomange nk'uko nkoze, kandi ngo uri bumbwire ibyo nkwiriye gukora. Rukundo ati urugi rukingutse rushyizwe imbere yawe, ntawe ubasha kurukinga. Mukristo ati nonaha ntangiye kureba umumaro uvuye mu bwihare bwanjye. Rukundo ati ni iki gitumye uza wenyine? Mukristo ati nuko mu baturanyi banjye ari nta n'umwe wamenye ko ari mu kaga nk'uko njyewe nabimenye. Rukundo ati ntawamenye ko yuko uri buze? Mukristo ati umugore wanjye n'abana banjye babanje kubona ngenda barampamagara ngo ngaruke, kandi n'abaturanyi banjye bamwe bahageze banampamagara ngo ngaruke, maze nipfuka mu matwi ndaza. Rukundo ati ntabagukurikiye ngo akoshye kugaruka. Mukristo ati mudakuka ku ijambo na nyamukene ino bankurikiye maze babonye yuko ntabakundiye mudakurwa ku ijambo asubirayo antuka, ariko nyamugige ni nazana nanjye umwanya muto. Rukundo ati ni iki cyamubujije kugera aha? Mukristo ati twazanye kugera aho twagereye ku isayo gahinda gasaze dusangamo gitunguro, maze uwo muturanyi wanjye nyamugige ni nako ku mutima ntiyakunda gukomeza inzira, ahubwo agana ku ruhande rw'isayo rugana iwabo arisayura. Arambwira ati ngusigiye icyo gihugu cyiza, aba ari wowe ukiragwa wenyine, maze tugenda intatane.
akurikira mudakurwa ku ijambo njyewe nza kuri iri rembo. Rukundo ati ni ishyano, ndamubabariye. Mbega akunda ubwiza bwo mu ijuru, urukundo ruke rutamwemeza kwihara ngo abone ibirushya n'aho ari bike. Mukwisi ati ibere mujya nino, mbivuze uko biri bivuze uko biri, ariko navuga n'ibyanjye ntibyabiruta. Yasubiye iwe koko, ariko nanjye nayobeye guca mu nzira y'urupfu, kuko nohejwe n'amagambo y'uwitwa bwenge bw'isi. Rukundo ati niwe mwahuye, nzi yuko atabuze kukugira inama ngo ujye ku nshuti ye mwikirisha amategeko kuruhurwa nawe, bombi ni abariganya gusa. Mbese wumviye iyo nama? Mukristo ati nayumviye, ngeze aho ubwoba bwamburije, nagiye gushaka mwikirisha amategeko, ngeze aho nibwiye yuko umusozi uhereranye n'inzu ye ugiye kungwira, sinabuze guhagarara. Rukundo ati uwo musozi wishe benshi kandi uzica n'abandi benshi. Wahiriwe wowe utamenaguwe nawo. Mukristo ati nahiriwe koko, kandi sinzi uko mba nabaye iyaba mubwirizabutumwa tutongeye guhura ngo asange nibwira imibabaro yanjye. Reka nagize Imana ko yongeye kuza aho ndi, kuko mba ntabashije na hato kuza aha. None nje undebe uko, ikiruta ni uko nakishwe n'uwo musozi, biruta ko nahagarara ntya mvugana n'umwami wanjye. Kandi ungiriye ubuntu bwinshi kuko wemeye kunyinjiza aha. Rukundo ati ntitugire uwo tubuza tumubonye icyo yakoze ataraza ntitugire uwo tubuza tumuhoye icyo yakoze ataraza aha. Naho byaba byinshi bibi, ntubirukana na hato. Yohana 3:17. Noneho Mukristo mwiza, reka nguherekeze akanya gato nkwigisha iby'inzira ukwiye kunyuramo. Reba imbere, urareba iriya nzira ifunganye? Niyo nzira yawe yaharuwe na ba sogokuruza bera n'abahanuzi ba kera, na Kristo ubwe n'intumwa ze igororotse ubudakebakeba. Niyo nzira yawe. Mukristo ati ntaho icyamiye cyangwa ihuriye n'izindi byatuma utahaza yoba. Rukundo ati ihuye n'izindi nyinshi koko, ariko izo zirakebakeba kandi ni ngari. Nyamara ubasha gutandukanya inzira ni inzira nimbi utya, kuko inzira yonyine ari igororotse ifunganye. Matayo 14. Maze ndota Mukristo amubaza kandi yuko abasha kumukuraho umutwaro ahetse, kuko yari atarawukurwaho kandi atabashije kuwikuraho na hato. Rukundo ati ihangane n'umutwaro wawe ugere ahantu ho gukirizwa, kuko ariho uzivushiriza mu mugongo wawe ukagwa. Maze Mukristo arakenyera yitegura kugenda. Rukundo aramubwira ati niwicuma umwanya uragera ku nzu y'umusobanuzi, ukomange ku rugi ari bukwereke ibyiza cyane. Maze Mukristo amusezeraho, nawe amusezeraho ati ku Mana. Nakoze Imana ibahe umugisha. Rero nimwe dusomanye aka gatabo kuri uyu mutwe wako wa gatandatu utubwira ku irembo aho Mukristo yageze. Tuzakomeza dusoma n'umutwe wa karindwi turebe ibyakurikiyeho. Imana y'amahoro rero ibahe umugisha, kandi mukomeze kugubwa neza, hanyuma dukomeze gufatanya gusoma aka gatabo, kubera yuko ari inzira y'umukristo kandi karimo amagambo y'ubwenge. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Naho utaha, shalom shalom.